Uyu munsi ijanisha ryinshi ry'abantu ubahitishijemo kubaho ubuzima barya ibyatsi bakava ku kurya byose harimo n'akaboga abenshi nta kuzuyaza ibyatsi babitera umugeri kandi uyu muryango ubarizwamo imboga n'imbuto byagaragaye ko abitabira kubirya ibizwi nka vegan diet byahinduye ubuzima bwabo bikanabarinda kwibasirwa n'indwara z'umutima n'urupfu muri rusange ibyatsi byifitemo irihe banga iyi niyo mpamvu yazinduye hano hari ubushakashatsi bwigeze gukorerwa ku mpanga 22 ubwo ni abantu 44 gusa zikaba za mpanga ziba zihuje ibintu byose zinasa ku buryo utabasha kuzitandukanya izo bita vrejimo aba bose bari barakuriye hamwe barya bimwe barabayeho ubuzima bumwe mbese bahuje hafi buri kimwe itsinda rimwe ry'impanga barihaye amafunguro yiganjemo ibyatsi ubwo ni imboga n'imbuto ku buryo ibitekeshejwe amavuta harimo inyama z'ubwoko bwose n'ibikomoka ku matungo amata n'amagi ntaho bahuriraga nabyo ibi ni mu gihe irindi tsinda rya kabiri ryo barihaye amafunguro yagenewe indya byose ababo bari bemerewe kurya byose mu mezi 2 ubushakashatsi bwamaze izi mpanga uko bose hamwe bari abantu 44 22 baryaga amafunguro arimo ibyatsi gusa aho nta kintu na kimwe gikomoka ku matungo baryaga cyangwa ngo banywe abandi bo bakarya byose akenshi indwara zishamikiye ku mutima usanga ziterwa n'umuvuduko w'amaraso uva ku kwifunga kw'imitsi bitewe n'ingano y'ibinure bibi biba byarafunze imiyoboro itwara amaraso ibi binure bizwi nka LDL low density lipoprotein fats ibi babipima kuri miligarama kuri desilitiro kugira ngo wumve uburemere bwo kurya ibyatsi n'uburyo bigira uruhare mu kuturinda ibyago byo kwibasirwa n'indwara z'umutima ubu bushakashatsi bugitangira ku mpuzandengo abahawe kurya ibyatsi bari bafite igipimo cy'ibi binure kingana na miligarama 110 n'ibice 7 kuri desilitiro imwe mu gihe abahawe kurya byose bari bafite miligarama 118 n'ibice 5 kuri desilitiro imwe urumva ko nta kinyuranyo kinini kirimo kuko byari 7 gusa ubu bushakashatsi burangira abitabiriye kurya ibikungahaye ku byatsi ibinure byabo bibi byaragabanutse bigera kuri 95 n'ibice 5 mu gihe abaryaga byose bo byari 116 n'igice kimwe ubwo nuko ari imibare urasanga ikinyuranyo cyari hagati cyari 20 n'ibice 6 ubwo bisobanuye ko abaryaga ibyatsi ibinure bibi byabo byagabanutseho ubwikube bungana na 2 n'ibice 641 ugereranyije n'abaryaga byose sibi gusa kuko ibipimo bya insuline mu maraso byagabanutseho 20%. Iyi yibaye nyinshi ishobora gutera indwara z'umutima, kanseri, kwibagirwa cyangwa diyabete mu bwoko bwa mbere n'ubwa kabiri. Ubusanzwe iyi insuline niyo idufasha kuringaniza igipimo cy'isukari mu maraso. Uko iki gipimo kiba nyinshi rero, umubiri uhatirizwa gukora insuline ku bwinshi. Bityo umubiri ugacika intege ku buryo uyu musemburo wa insuline uba utakibasha gucagagura no kugenzura isukari mu maraso. Aha niho twumva ngo umuntu yarwaye diyabete bakamwandikira inshinge za insuline azajya yitera kuko umubiri wo uba warananiwe n'iyikora nta kikimaze si ngombwa ngo turye isahane yuzuye ibyatsi birimo imboga n'imbuto kuko ibi biturinda indwara gusa ariko nanone dukeneye ibyubaka umubiri birimo proteyine z'ibikomoka ku matungo kongeraho n'ibitera imbaraga gusa ni ukwibuka kubirya mu rugero ariko imboga n'imbuto cyane cyane byiganjemo ibara ry'icyatsi bikaboneka ku meza yacu nabyo ku bwinshi